Hano mwiriwe neza mwese abakurikiye Uki TV Show. Uyu nguyu muri kumwe ni Uki H Imana y'u Rwanda. Aha ngaha turi kumwe n'abakinnyi barishimye cyane, barishimye cyane. Mumeze mute? Mumeze fresh? Ndababona cyane cyane. Ibyishimo murabigaragaza ko mumaze gukubita ikipe ibitego 2-1. Ni irihe banga mukoresheje kugira ngo iriya kipe mubashe kuyikuraho amanota 3, mbese muregukane intsinzi muri rusange? Mwakoze. Iyi match yari ikomeye, ni match yari ifite ishyaka. Twagiye mu kibuga twizeye intsinzi, nta kipe ijya mu kibuga itizeye intsinzi. Byabaye ngombwa ko mu gice cya mbere batanze igitego, ariko ikipe yacu yari ifite izindi ntwaro zikomeye kurusha ko izo ntwaro twazisimbuje, hajyamo abandi baza bafite imbaraga, niho twakuye imbaraga zo kwishyura ikipe tukarayitsinda. Ukubise kufura turabibonye wowe, ni nayo mbese ibyaye igitego, ira assist kufura nka ziriya ubundi uzigira hehe? Murakoze, natojwe n'umutoza ukomeye cyane. Ziriya kufura ntabwo ari ubwa mbere naba nziteye, nkunda kuzitera cyane zikinjira, kandi urabona ko natanze na assist igitego kikajyamo. Ubwo rero ibintu byari bikaze, kuba dutwaye amanota 3 biradushimisha, turishimye cyane. Ukimara kubona ko igitego kigiyemo, muri wowe wiyumvisha uti? Muri njyewe uko niyumvishemo ko twatsinze kuko twari tubarusha igitego kimwe. Icyizere nari nyifitiye kubera ko igitego cyari kimaze kujyamo, numvaga muri njye mfite icyizere. Bamwita Porofe, ibintu byo bagushyize mu kimunza mu kibuga usimbuye ibyo, ariko ugaragaje inuza, ugaragaje ubuhanga budasanzwe muri wowe. Ubuhanga nka buriya watojwe kuva ryari kujya mu buriya buhanga uba ufite kuri wowe? Murakoze. Buriya buhanga ni ibintu bisanzwe, ni ibintu umukinnyi wese ajya mu kibuga afite. Nagiye mu kibuga ariyo position nari mfite kubanza hanze. Harimo abakinnyi tunganya gukina mu ikipe yacu, ariko njye nari mfite imbaraga, babanje kubazamo abafite imbaraga kuko njye mfite n'akabazo k'imvune. Naje kujyamo mu minota ya nyuma, nakoresheje imbaraga mu gukina, naho twaje gukura intsinzi ya 30. Mugire icyo mubwira abafana banyu. Icyo nabwira abafana, nabashimira kuba batubaye hafi bakadufana tukabasha gutahana amanota 3. Ndishimye cyane kandi ndabashimiye. Wagira icyo ubwira abafana bawe baba bagukurikiye aha ngaha kuri iyi stade twari mumaze gukinaho umupira? Murakoze, abafana turabashimira, murabona ni benshi. Abafana batari inyuma y'ikipe nta cyakunda, kuko igitego cya mbere ni umufana. Umufana wadutsinze igitego cya mbere yagaragaye, yakomeje gufana, dutera imbaraga, naho twakwa imbaraga zo kwishyura. Ok, murakoze cyane kuri iyi interview muduhaye turi kumwe. Uyu ni Uki Aime Imana y'u Rwanda. Abakurikiye Uki TV Show, uyu nguyu muri kumwe ni Uki Aime Imana y'u Rwanda. Aha ngaha twari turi n'ahamaze kubera umupira, ikipe imwe ikubise iyindi barayihomye, birarangiye. Ni Uki Aime Imana y'u Rwanda, tuzakomeza n'ibiganiro byacu ubutaha. Ciao.